Nyuma y'izamuka ry'ibiciro, inzira nyinshi zo kwirwanaho zatangiye. Uyu nguyu yagaragaye agira atya. Naho uyu mugabo ngo ibyamubayeho nyuma yo kumira imbeba nibi. Umugabo ya umugabo duture navuga ati nimunabare tutubaye icyubahiki kuko yari yasinziriye yasamye ati imbeba ingiye mu nda nanyaho abakontresigise babashinyaguza bamwe bati ni ugukubita inda imbeba igasohoka abandi none bati ni ukoherezamo injangwe igafata ya mbeba abandi baterekata bati ni ukumuha suma ya panya bikarangira noneho igafata ya mbeba ikamupfira mu nda abandi baterekata bati ahubwo ni ukumujyana kwa muganga bakamukorera sezeriye batatara twita none se naho kinsi izi mpano yazihaye umugisha agira atya ariko ikemezo nafa nuko bitazongera ibyo bebe uriya rero warambabaje kubona usigangiye nyine kandi twuri babiri tukuzongera ukubona na mami nibizongere bebe namwe ntimuzongere kuririmba kabisa ndabasabye mubireke ibyo bintu